za kugira ngo Imana iguhe umujyanama mwiza. Iyo ufite umujyanama mwiza ugera ku bintu byinshi. Iyo ufite umujyanama mwiza ugera kuri achievement zikomeye cyane. Ariko ikibazo abo tugendana nabo baratukoreka. Ndetse bakatujyana mu nyungu zabo kuruta kutujyana mu bitugirira umumaro. Hanyuma yemera inama z'uyu mujyanama aragenda ariyuhagira inshuro zirindwi agaruka ahumanutse ndetse umubiri we bibiri ivuga ko wari umeze nk'umwana mutoya nk'uruhinja. Elisa rero nuguga ngo Isamariya haza kuba ikibazo gikomeye ubwo baterwaga n'ingabo zikabagota zikagota umurwa bikingirana mu murwa inzara iranuka. Umwami Ahabu aribaza ngo akenye ibigunira aravuga ati ariko si Imana ishobora byose bishoboka bite ko yaba yaradujugunye mu maboko y'ibigeragezo bingana gutya kandi dufite umuhanuzi. Ararakara cyane umujinya w'imurandura nzuzi afata umwanzuro wo kuza gusanga Elisa ho yarari kugira ngo amubaze neza iby'iyo nzara. Umukozi w'Imana ahagaze mu mavuta y'akataraboneka ariyo nkwifuriza mu izina rya Yesu yamugezeho aramubwira ngo ese iyi nzara yivuga iki. Yinjira mu kirere cy'ubuhanuzi gikomeye, yinjira mu kirere cy'imbaraga, yinjira mu kirere cy'Imana, yinjira mu bubasha, ndavuga ububasha, yinjira mu bushobozi bw'akataraboneka. Abwira umwami aramubwira atumva nyagasani ejo tola bonesive ejo kwirembo ry'Isamariya hano muri mubona mwakinze ahangaha muri mubona hafunze hano hantu ubona mwakinuga ngo mwikingiranye mwana no gusohoka ejo kuri irembo indengo yifu yingeze izagurwa shekeri imwe. Ikindi gikurikiyeho indenge ebyiri za sayiri nazo zizagurwa shekeri imwe. Umwe nuvuga ngo umwe mu bayobozi bo hejuru bari bayoboye umutekano w'umwami bibiri ivuga ko ngo ari umwami yegamiraga yumva neza ibintu umuhanuzi arimo avuga agira ngo aravangiwe aramwegera mu ijwi ryiza aramubwira ati none se waba uzi neza umuntu murimo muvugana ushobora gusanga situation turimo ubwenge bwawe burimo buta controle waba uzi neza umuntu muri mu muganira yasaga nka mugiri muho yaramubwira ati ni nka yakamubwira ati urapfa ibi bintu nibitaburapfa urimo urabwira umuntu urimo urabwira urimo urashuka umwami nasoni urimo urashuka wowe umuntu urimo urashuka umuyobozi nerisara mumubwira atumva nkubwire ndimo ndakubwira ibyo nzi neza undaramubwira ati none se uwiteka Imana ishobora byose niho yakingura amadirishya y'irembo ry'ijuru ibi bintu ubona byakunda undaramubwira tuzabirebesha amaso ntago zabirya ndimo ndashaka kukubwira imbaraga zihindura situation imbaraga zihindura ikirere imbaraga zi abakozi b'Imana iyo uri kumwe n'Imana neza imbaraga Imana itanga ni imbaraga zibasha guhindura ibihe ni imbaraga zihindura situation ni imbaraga zihindura ibitari biriho bikabaho izi ni imbaraga Imana iha abahanuzi ni Imana ishobora byose y'ubwayo ibibereye mu kazi izi imbaraga ziteye ubwoba izi mbaraga zibasha nubwo ngo umuhanuzi ahagarara akavuga ati ejo ku irembo ry'Isamariya indengo y'ifu y'ingezi zagurwa shekeri imwe izi mbaraga ziteye ubwoba izi mbaraga Yesu yazihagaze mu bwo yari Betaniya yasanza barashinguye yasanga nubwo ngo abantu barimo barira bamubonye baravuga bati yo iyuza kuba waraje mbere uyu muntu ntanga aba yarapfuye undi aramubwira ati muhumure unyizera naho yaraba yarapfuye zongera abaho undi Marita aramubwira ati ibyo turabizi kukwizera naho yaba yarapfuye azazuka ku munsi w'imperuka undi aramubwira ati nta kibazo nyereka aho mwamushize abantu abayuda baza birukanga baramubwira bati se muvandimwe iyo uza kuba waraje mbere akirembye ko tuzi iki bimenyetso n'ibitangaza ubikora uyu muntu ntaba ntubaramubujije gupfa Yesu arababwira ngo nimunyereka ahantu ari ahagarara mu bubasha aravuga ngo uwiteka nge nzi neza ko usanzwe unyumva ariko ibi mbikoreye kugira ngo abantu banyikije bamenye ko ndi umukozi wawe ahagarara mu mbaraga ndavuga imbaraga uyu uhagaze mu mbaraga hari ibintu ushyira ku murongo uhagarara mu mbaraga ibitari bifite icyerekezo ukabiha icyerekezo kandi ukoresheje ijambo icyo bita itegeko arahamagara ati Lazaro sohoka
uwari upfuye ijambo riramuterura riramuzana rimuhagarika imbere y'abantu abantu bose bikubita hasi reka ngubwire aka kantu gakomeye abantu bamwe baraserebuye baravuga bati tubonye Imana ikorera mu bantu abandi bagira ishyari baravuga bati ibintu nibishoboka birukanyira mu bakuru babatambye ndetse n'abayobozi baravuga bati ibi bintu iki gitangaza koze nakore cyakabiri isi yose iramukurikira abantu aho kugira ngo banezezwe n'iki Imana ikoze ahubwo bababazwa nacyo ndashaka kukubwira yuko iterambere ryawe hari abantu ribabaza hari igihe inuvuga ngo ubuzima urimo hari abantu bubabaza ugerageza gukora dutoya abantu bakanungunika ariko umva iki ijambo ririmo rimbwira Imana iguhe imbaraga zo guhinyuza iminsi Imana iguhe imbaraga zo guhinyuza ibihe Imana iguhe imbaraga zo gusohora ibyinjiye mu bana bawe mu izina rya Yesu Imana iguhe imbaraga zo gucecekesha amajwi yose yaraje kugana Imana iguhe imbaraga zo gucecekesha ikintu cyose cyari kije cyukugana ijambo ravuga ngo ejo ku irembo ry'i Samaria indengo y'ifu y'ingezi izagurwa shekeri imwe Imana ishobora byose ni ikinguri byari bikinze ibyasaga nkaho bidanangiye Imana ni ibifungure mu izina rya Yesu ibyagaragara nk'ibidafite icyerekezo Imana ibihe icyerekezo ibyagaragara nk'ibidafite imbaraga Imana ibihe imbaraga Imana ishobora byose ikugirire neza muvandimwe inzugi zari imbere ya bizimenagure imipaka yari ifunze ikingure ibyawe byari biboshye bibohore aho utageraga uhagere ibyo utumva aga ubyumve ibyo utakiraga ubyakire kuko Imana ishobora byose ikinguye uyu muryango mu izina rya Yesu ijambo ravuga ngo ejo nubwo ngo ntangare ejo bundi ejo hawe ni heza ejo hawe ni umugisha ejo hawe ni insinzi wowe utabyaraga urabyara wo inubwo ngo ijambo ry'Imana ryambwa n'umuririmbyi waririmbye ngo uwiteka Imana niyo ibasha kureba mu nda y'ingumba yareba mikabona mishyanga rikomeye ariko abaganga iyo barebyemo nubwo ngo ntango babasha gusobanukirwa neza bararebamo bakabona harimo ibintu badasobanukirwa bakavuga bati ntango twumva impamvu utari musama